Amateka aranditswe, ekipe izamutse mu cyiciro cya mbere igeze isange mu cyiciro cya mbere iyitsinda ibitego 4-0. Noneho ongeraho ngo ni isomo rya ruhago, kuko uvuze ngo ni amateka, bashobora kugira ngo nayo twafashe ikaramu turandikisha. Urumva ni isomo rya ruhago ritigeze ribaho. Abanyamakuru bose b'imikino nk'uko muri aha ngaha, nagira ngo muze no kubibwira abantu, ibintu nibwo bwa mbere bibaye muri half time ikipe igashobora gutsinda ibitego 4-0. Urabizi, buriya umupira w'amaguru si intambara. Twageze aho turababarira Marine, wabonye ko twageze tugakuramo, twakuyemo ya mbundi irasa cyane bita Onesime, muramuzi mwese. Nibwo bwa mbere atwaye baro kuva shampiyona y'u Rwanda. Nagira ngo mbwire n'abantu n'abanyamakuru b'imikino babyibuke. Hano hari abanyamakuru b'abarigenda b'imikino nka Kayiranga namonye aha. Ndagira ngo mbibutse ngo umukinnyi uheruka kuba umwataka w'u Rwanda wabaye meilleur buteur beheruka ku bwande, ku bwa Onesime. Abandi bose ubundi ni abanyamahanga. Onesime niwe uheruka afite ibitego 15. Musubire muri record z'inyuma, yongeye yagarutse. Na Kagere Medi namutwaye muri Tanzania. Iri imbere. Itonde, Kagere Medi njye kumutwara nakubwiye ngo nubaka akanya. Uyu mwana afite imyaka 27, Onesime. Kagere Medi yabaye meilleur buteur wa Afurika, meilleur buteur hariya afite imyaka 34. Ni ukuvuga ngo igihe turacyagifite kandi byose birashoboka, kandi muri hafi nanjye nk'umwagenti we, icyo ni icya mbere. Noneho icya kabiri, nk'umujyanama we, narakubwiye ngo byose birashoboka, byose birashoboka biva mu gukora. Ikipe murabibonye ko tuyigaraguye. Ibanga ni rimwe, ibanga ni uko nababwiye ngo buriya igihe cyose ukiri mu iringi, abantu bajya bakina box barabizi, iyo ukiri mu iringi umuntu ashobora kugukubita akakumena amatwi, akakumena amaso, ariko igihe cyose uri mu iringi ushobora gukora icyo bita comeback, ugatera icyo bita knockout, ugakubita umuntu agahita knockout. Iriya knockout dukubise twabitangiye. Ni uku nguku twebwe dutsinda. Rero twe ntabwo dutsinda bya bindi ngo kimwe cya kindi cyo kuvuga ngo ah, twe dutsinze ubundi turatsinda umuntu tukamutsinda tukamuniga. Ariko tugeze aho ndababwira nti mubyihorere, umupira si intambara. Igice cya kabiri ndababwira noneho mutambaze gusa, mujye mukina uko mushatse. Nibwo navuze nti mukuremo iriya missile, bakuramo Onesime kuko yashaka kubica. Yambwiye ati ndabica aba ngaba wabonye. Urababarira. We, camarade ni De Matteo wahaye Champions League Chelsea yari yarayibuze. Camarade ni De Matteo, kuko De Matteo mwese murabizi, nta Champions League Chelsea yayitwaye itozwa n'umutoza wungiriza. Ako kanya bahita banamubwira bati ikipe ni iyawe. Hanyuma rero ibindi byo dushaka kuvuga aha ngaha, ubuyobozi n'umutoza kuba atatojeje cyangwa se ko ibyo ni iby'ubuyobozi. Njyewe ndi spokesperson, ndi brand ambassador w'ikipe. Urumva tunashimira na wina urayireba, yaravuze iti turashaka gukorana n'ikipe ishobora gutsinda umuntu igice cya mbere ikamukubita ibitego 4. Igice cya mbere ni ibintu ntabwo byari byabaho, ari ntabwo ibintu byari byabaho, ibi ntabwo byari byabaho, ibi ntabwo byari byabaho kuri iyi si. Wabonye uriya mwana bita Rugangazi Prosper, uriya namukuye muri Gasogi, uriya wamubonye wacaga aha ngaha. Urumva yarambwiye ati banyishyura nabi, ndamubwira nti ngwino kwa boss. Ndamubwira nti ntabwo bakwishyura aho ngaho, nti ngwino we, ngwino kwa boss, niba ikipe idafite amafaranga ngwino nkwishyure. Urumva wamubonye Rugangazi ibintu akora, arerekura za centre ziriya muziheruka, ngira ngo mwe murabizi mujya mubikurikira, ziriya centre amashoti arekura ni nk'ayo bita ngo Roberto Carlos, muramuzi. Bamwitaga bunduki isi yozima, niko bamwitaga, bunduki isi yozima, imbunda itagizima. Tuvugisha ukuri, ibi bintu ntabwo byari byabaho, ibi bintu ntabwo byari byabaho, ibi bintu ntabwo iyi niyo vision rero, iyi niyo vision. Ni ukuvuga ngo meilleur buteur kugeza ubu aka kanya uriya mwana ari hehe? Nibaze none se kuva shampiyona yatangira nta muntu watwara umupira. Onesime arawegukanye, hat-trick, hat-trick. Bamwita Onesime Twizerimana, Twizere Imana, burya Twizere Imana koko, Twizere Imana wabyumvishije, yitwa Onesime. Oya, ejo arega amakipe amaze iminsi agenda ducikacika ducikacika, ariko burya intare, mujye muvugisha ukuri, intare ishobora guhusha igahusha, ariko iyo igiye kwica yica neza. Burya irafata ikaniga, yangiza ikarekura, ukabona imbogo cyangwa inzovu iraguye. Ibi rero nibyo dukoze. Twe ntabwo dutsinda bya bindi bya kamwe bya bibiri umuntu sisi hatubatisha, ni mchezo ambao uko wazi. Narabivuze na Marine ijya kuza, narabavuze ngo Marine iyi ngiyi mubabwire yuko kuku wa kijijini ntawiki mjini, ntabwo insake yo mu cyaro ijya mu mujyi. Mwese murabizi kandi turayipfuye turanayirya, turayipfuye turanayirya. Tugeze aho turavuga tuti basi reka dusigaze amababa, kuko nta muntu urya amababa. Turavuga tuti abantu bajya babona ko twanayipfuye mu kibuga, ni mu birebe mwese abantu. Icyo nashaka kubabwira, intego dufite cyangwa se nk'uko uvuze uti shampiyona irakomeje, narababwiye ngo hamaze gukinwa imikino y'umunsi munsi wa karindwi, ndabwira ngo nimufate umunsi wa gatandatu ejo bundi bambaza, ndavuga nti rero iminsi iracyari myinshi, dutsinze shampiyona, nako dutsinze imikino isigaye muri shampiyona, igikombe natwe turagishaka nk'uko izindi zigishaka, kuko igikombe ni nk'umwari, ni nk'umukobwa uteretwa n'iki n'abakosore benshi. Kandi umusore nako umukobwa iyo akiri libre, atarambikwa impeta, wabyumvishije, cyangwa se atarabona umugabo, uje wese aramwakira kumva akaza kujonjora, uri serious akaba ari umwegukana. Nibyo dukoze twe, turanize. Intego ni ugutsinda kandi tukaniga, gutsinda ariko mu buryo bwo kuniga, kuntu uvuga ngo gutsinda ibitego byinshi, twe nibyo dutsinda kamwe twe. Nibirabaho muzamenye ko ari impanuka. Mwabibonye hariya uyu mwana wabo uriya w'umukaseri wabazunguzaga hariya, uriya w'umukaseri, uriya yitwa Manzi, namukuye muri Marine iyi twakinaga, uriya yitwa Manzi, nijye wamwizaniye. Namubwiye nti ngwino, ngwino mu ikipe y'abanyamujyi, kuja hapa kwenye timu ya mjini mwanangu, achana mambo mengine. Hii ndio vision bana. Wamwonye Onesime ku ishoti, wagira ngo ni za missile za yindi yo bita ngo ni wayibonye. Oya Onesime, oya, uriya mutwe, vugisha ukuri, uriya mutwe wa Onesime. Yazamutse agera mu kirere, arabanza araganda. Urumva amera nka wabonye za rokete ejo bundi b'abahungu bakoreshaga b'Abanyayisiraheli bashaka wa mukuru w'ibyihebe bya Hamas. Ziriya rokete bazita ngo ni uretse bazita ngo ni branding buster bolts, nizo yakoreshaga. Yazamutse ageze hejuru, abanza araganda. Ariko yambwiye ati nk'uko guhera kera Umunyarwanda uheruka kuba meilleur buteur, itonde, Umunyarwanda uheruka kuba meilleur buteur ni Onesime, nta wundi. Kayiranga nguyu araza kubivuga, musubire mu mateka. Abandi ni abanyamahanga. Ubu abanyamahanga baza kuturushiriza iki? None se kuki babikora twe tutabikora? If they can, even ourselves we can. Murakoze cyane abanyamakuru mwese, kandi ndabamagaye. Umunyamakuru ntagira ikipe cyangwa ntagira abogamiye, ariko ibyiza birashyigikirwa kandi birakundwa. Karibu muri Vision. Umuryango mugari wa Vision uhaye buri Munyarwanda wese ikaze. Asante sana.